Utambona, ikindi aho utakinyumva, kure aho utakimbona, aho wishyira ukizana, kure yaho utambona, ikindi aho utakimbona. Twize ijambo ry'Imana, tube maso. 100%. Biriya byana biba bivugira. Reba gutya gusa. Nyamara nagaruka, nagaruka kumva amaso bivuze. Kuba amaso gutya. Pasiteri yatwibwiriye ko ari ukureba. Oya, ntabwo ibyo ngibyo bikunda. Nagaruka kureba. Oya, ahubwo dore pasiteri aje. Reka tumubaze, reka tumubaze. Reka tumubaze. Ntabwo ibi binashoboka. Kurebesha Kureba. Pasiteri, dukize. Muherutse kwigisha mu rusengero ngo tujye tuba maso, none uno muntu Ari kuduhakanya rwose. Ese si ukuba maso gutya nyine? Ukareba. Ni ukurebesha amaso. Ukareba, ugakanura rwose. Hakurya y'umusozi, aho wishyira ukizana. Nimubwire ko kuba maso ari kuba maso mu buryo bw'umwuka, mu maso mu buryo bw'umwuka, ugahora witeguye ko utazi umunsi n'igihe Yesu azagarukira. Niyo imodoka ubona iciye yaje ukakugonga, ibyo bikaba birarangiye. Wabyumvise? Kuba mu maso ni kuba maso mu buryo bw'umwuka. Wabyumvise? Nasobanukiwe. Siwumva, siwumva. Urakoze rwose, pasiteri. Kagabo, ntabwo ntiyumvishe neza, ariko ndi kugenda numva nk'umumenyi. Nabyumvishe. Kuba maso mu buryo bw'umwuka, ugahora witeguye ko utazi umunsi n'igihe Yesu azagarukira. Mwabyumvise? Urakoze cyane rwose, kuko nasobanukiwe rwose. Urakoze rwose, pasiteri. Ntabwo, ariko nabyumvise noneho. Ntubyumvise? Uburyo bw'umwuka, uburyo bw'umwuka.